Ni iki ubuzima bwakwigishije? Bwanyigishije kunywa inzoga n'itabi. Nyashya nyababa nyugurira nishakajeje nakanjye nawe, nishangafuni nakanjye nawe, akarimo kanini tuzakagabana, siko? Amatwi ari mu rupfu ntago yumva. Mbaje kubasuhuza mwe mukurikiye Isano Media Entertainment, nkubwira ni warakoze wowe wakoze subscribe, nawe utarakoze subscribe nkubwira ni aka niko kanya keza ko wakora subscribe ubundi tubana umunsi ku wundi. Imbere ya kamera muri kwabona umuntu ni umuzungu ariko. So reka tumuhe ikaze atangira wibwira. Umeze ute? Yeah, I'm fresh bro. How are you? I'm fine. Biratangaje cyane kubona umuntu nkawe kabisa uvuga ikinyarwanda cyuzuye. It's fresh. Ni neza? Ni fresh. Waramutse neza? Aramutse fresh kabisa nari. Naribi. None se? Uzi ikinyarwanda neza cyuzuye cyangwa rutu n'ubutazi? Oya ndakizi cyuzuye, ndi kuvuga icyongereza si ikinyarwanda. Ni ikinyarwanda. Ni ikinyarwanda. Uri umunyarwanda? Yana kabisa wuzuye. Wuzuye. Wuzuye? Bivuze wuzuye bishatse kuvuga iki se? Nyine wuzuye. Nyawe. Nyawe. Waducira imigani se? Imigani. Migufiya. Nk'imigani migufi, imigani miremire. Migufiya ariyo utazi ubwenge ashima ubwe. Si umugani? Ni umugani. Ari ikindi se. No nyine. Uretse nabyibuka wunganiriza ndadushiramo. Urajya ugenda udushiramo. None se wahize Kigali ryari? Ni kera cyane kabisa. Kera cyane ryari? Na za 2003. Eze 2003. Wari uri i Kigali kabisa. 2003 2004 kabisa. Utuye he? Njyewe ubu ngubu ni Kimihurura. Utuye Kimihurura. Kabisa ubu ngubu. None se tukiri aho ngaho. Ugira abakunzi? Njyewe se ntawe kabisa. Ngira abakunzi. Abakunzi ndabagira. Hanyuma umukunzi se? Ntawe. Ntawe? Nta mukunzi. Ese nujya ureba ukuntu njya numva abantu b'abanyamahanga bavuga ngo abakobwa mu Rwanda ni beza cyane, ariko nk'ubu wowe wamaze kuba umunyarwanda, wese ntabwo ujya ubibona ukabona ni neza. Nyine ababebi b'i Kigali ni neza. Ariko nta mukunzi. Kubera kuba ari beza ni beza, ariko nta. Ariko nta. Nta mukunzi. Kubera iki? Ababebi b'i Kigali se bo barasaze. Ni danger. Ni danger. Ngaho ndabura rero ni nk'ahantu ujya ujya bakagira ngo ntuzi ikinyarwanda ntuzi iki. Ihana byataye. Guterega stories. Ngaho ni story. Ari nk'umunsi urumva nagiye Nyabugogo gutega kabisi uri kumva. Noneho mu G mu ibiceri kandi agomba kungarurira ibiceri. Ko abone nyine wabatepa. Uriya ni umunyamahanga ndabimurya. Abiro nabibwira undi muniga ati ngenda bimurya. Nyine nanamwihore ako nkicyumva ko amfashe nk'injiji. Bitambwira ati mereza amafaranga. Nyine urumva mani ubuniga gufata nk'injiji. Avuga umuntu wigeze nk'umukapo avuga ati batagira umuntu uri gucishamo. Ako iyo nyine uzanye ubwenge bwinshi bahita bakwemeza. Bahita bakwemeza. Nta n'umuntu uraca wose ngo avuge ngo do ngo nuriya ngo ko nawe ameze. Ako nawe gerageza kwitwara nk'abazungu nyine kugira ngo batagucishamo ijisho ukabacaho nyine. Gutyo reba kandi ukumva ari kukuvuga. Ni gakera mani muri primaire ndumva. Ari ukuntu nyine wabaga uri nko mu ishuri we nababunda abapeti tujye nko gukina bakagupfura imisatsi bazi ko ngungura icyayi umeze nk'enga bya bitente bigiraho gusa. Upeta akagucunga kwita nk'inkonje ngarebe kubabara. Nyine abapeti ba kera n'igihe babonaga utari nk'umuntu bro. Baragohoteraga muri make. None se wowe wize primaire mu Rwanda? 4. Kandi urumva naraje kera man. Waje kera cyane. Nize primaire mu Rwanda. Primaire mu Rwanda. Kera ninyiga muri primaire. Urumva. Hari urumva agakobwa twiganaga mu wa kabiri primaire, gakunda, ariko njyewe nakundaga gukina umupira wa byatanje. Urakumva, noneho ari ukuntu nyine muri primaire mwanya mugakina umupira, ivumbi n'ibiki rikabuzira ku birenge, wagera mu rugo nyine ni wowe ugahita wihanagura, ugahita wigira kwiryamira, tondo ukabyuka aho urabizi nyine ubwo wabyuka gusa neza, tondo ukishyura kwifura, urumva ntabwo nogaga. Noneho igihe kimwe kiragera nza kukurwanya ikintu bita imyate. Reba noneho wa muzungu yarwaye imyate ya danger, urumva danger, ndwara imyate ya danger. Noneho nta n'isoni nagiraga, najyana niyambariye n'udusandare ku ishuri, bigaragara ku buryo wa bwate wabikagamo n'igiceri. Sigeze school umunsi umwe rero ndaje ngeze hudu mba nkwibiye senkani, ati uyu munsi ndagura mombe ka Super Dip. Kabone nyine waguraga Super Dip ukayijyana ku ishuri. Ndayimugurira ndayijyana, noneho imaze kuyimuha asangira na classe yose. Mbona natanzwe kuri Super Dip yanjye, ngure Super Dip sariya yereza ishuri ryose. Nanjye mba ndagenda mubwira ati se wampaye nanjye kuri Super Dip nkirira. Uzi yase mbwira ishuri ryo ni mu gihe kirwaye imyate. Ni mu gihe kirwaye imyate. Kandi ari we wayiguze. Kandi ari njye wayiguze sha. Ku mutima se ngure na Super Dip wayinukira ngo ndwaye imyate. Reka tugere igihe cyo kujya gukina. Hari ukuntu nyine byandi bya bandi polisi urabibona. Ubwo nyine indi bande yahindutse umupolisi. Reka rero tujye gukina, urumva buriya ngo barabyibagiwe, yamfata nkamukubita inkonji kubera ya Super Dip ya. Noneho akagira ngo ni ukugira ngo murekure. Ariko hari n'umuco nyine we yagiraga ngo we niba yarazi ko ari ukugira ngo nyine yagiraga ngo buriya ngo ndimo ndamukubita ngo ndekure, kandi ntabwo azi ko ari Super Dip yanjye ari gukubita. Ufite inzika, ufite yamfata noneho ntabwo yumvaga, rero mukubita ngo akarira akongera akagaruka. Namukubita akagaruka akongera kukagaruka akongera agakubita. Nyine ubwo yajyana imikino kandi yarazi ko nyine ari Super Dip. Kandi we ni ubugome bwa Super Dip yawe. Mfite byatari. None se ku ishuri ubundi ni iki kintu wakundaga kumva cyane? Ni iki wumvaga ku ishuri? Bro, kambwiza ukuri, urumva nakundaga kumva Ikinyarwanda cyo cyari cyarananiye, cyo ntacyo narinzi. Namvaga Icyongereza n'imibare gusa byonyine. Nyine ubwo nyine Ikinyarwanda ibihekane byarananiye, nirwa nkubitwa. Ibihekane byarakunaniye? Byarananiye bro, byarananiye. Imigani zanyashya n'ababaza. Zanyashya n'aba. Urayizi? Ngenzi ka karirimbo kayo. Bavuga iki? Ngo urumva utu tuntu nk'utwo urumva. Nyine impamvu nakubwiye uriya ngo utazi ubwenge ashima ubwenge cyane. Nyine izi mpamvu se mba narawumenye, nuko abantu benshi nyine baba bashaka kuzana ubwenge bwinshi, niyo mpamvu karamba narakamenye. Wasante tuvuga ko ariko konyine uzi. Oya witana nzi twinshi. Amatwi ari mu rupfu ntago yumva. Naho si umugani. Ni umugani. Aha. Kikindira. Gira so yiturwa. Gira so yiturwa ndisha. Yego sha. Aya turimo turagenda tuza. Ni iki kindira? Ikindi shaka kumva ikindi ntacyo pe. Ikindi ntacyo. Iragushiranye. Okay, none se muri no minsi kwikora duke? Muri no minsi? Sha nta tuntu ndi gukora. Uretse agafilime ndimo ndakina. Harya bayita ishusho yo ku cyaro. Nabonye agafilime kanyu kitwa ngo mu cyaro iwacu. Mu cyaro iwacu. Ariko ni nkaho ari kimwe ariko. Ishusho yo mu cyaro no mu cyaro iwacu si ibintu bitandukanye. Gusa urumva ishusho yo mu cyaro. Niyo ni wacu mu cyaro. Atari kimwe manje. Ese unavuze mu cyaro wumva iki? Numva ahantu hibera imico itandukanye n'iyi Kigali. Ahantu urumva haba hakiri ibigabo by'ibihehesi. Mu cyaro iwacu se buriya hari ibigabo by'ibihehesi? Kurusha Kigali? Mu cyaro ari bya bindi urumva biba byihishe utabimenya ko ari ibihehe ko bihari. Urumva umuntu urugero ruciye uri kumva haba hari abantu bakimeze gutya. Noneho ego ikindi kibera mu cyaro ibintu by'urwagwa. Urwagwa urwagwa ruruzi urwagwa, ibintu by'ibipirimunsi mu cyaro nayo hantu ushobora gusanga hataba udupeti y'imitsigi. Aha tuba duhari, igihugu cyararyoshye ahantu hose birahari dupeti imitsigi. Ahubwo inzagwa zarabuze, ibitoki byarabuze, ibitoki byaburiye. Ariko urwagwa rusigaye ruhenda mani, rusigaye rugura 800. Warumenye gute? None se aho ngaho mukinira byose biba bihari. Nyine impamvu mbikubwiye nuko nyine aho ngaho muri icyo cyaro utwo tubyeri mba nkubwiye tutaba duhari udupeti y'imitsigi. Ariko hari izindi bita babuji. Babuji za mitsingi nyine, utumitsingi dutoya natwo uratunywa. Iyo ugeze mu cyaro iwacu winywera urwagwa. Nta rwagwa nyanywa, ninywera ji wallahi, nta rwagwa arakumva. Ariko urwagwa narwo ni neza man. Urwagwa ni neza, ariko narwo rwarahenze bro. Warahenze ibintu byose byarahenze. Nese iyo filime yanyu mu cyaro iwacu ubundi ubuzima bwayo wowe ukina nkandi? Ngiye nyina ndi the boss. The boss. Ngiye ndi boss wata. Nabonye ukubita umuntu. Hariya nta mikino. Niba ari umuntu utarayibona ntajye ko nasacinga muri YouTube mu cyaro iwacu. Uri hano mushurashuzi. Arayisanga kuri Mujomba TV. Shaka kuzana ibintu bikomeye cyane. Okay. Dusoza ikiganiro. Ngira icyo ubwira abantu bagukurikiye. Abantu bari bankurikiye. Abantu bari bankurikiye ndabemera kumva byatari. Nk'umuhungu wawe Pateri. Pateri. Wallahi. Ni iki ubuzima bwakwigishije? Bwanyigishije kunywa inzoga n'itabi. Okay, urakoze cyane. Nariwe kabisa. Sawa.